Nshuti mukundwa ukurikiye ubutumwa bw'ibyiringiro by'umugisha ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data twese no ku Mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Nguhaye ikaze muri uyu mwanya wo kwiga ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kuganira ku giti cy'ubugingo, ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiboneka muri paradizo y'Imana. Tugiye kuganira kuri paradizo, tugiye kuganira ku ijuru. Mbese koko ijuru ribaho? Mbese ziriya mbuto z'igiti cy'ubugingo zivugwa ni izihe? Ngibyo byo tugiye kuganiraho muri makeya. Ni mu butumwa buboneka mu gitabo cy'ibyahishuwe mu gice cya 2 kuva ku murongo wa 1 kugeza umurongo wa 7. Igitabo cy'ibyahishuwe igice cya 2 umurongo wa 1 kugeza uwa 7 ni urwandiko rwandikiwe itorero ry'Abefeso. Ngwandikire marayika w'itorero ryo muri Efeso uti: ufashe inyenyeri 7 mu kuboko kw'iburyo akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu, aravuga aya magambo ati: nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi yuko utabasha kwihanganira abanyangeso mbi, nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atarizo, ukabona ko ari abanyabinyoma. Uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye ntiwacogora. Ariko rero mfite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Nuko ibuka aho wavuye ukagwa wihane, ukora imirimo nk'iya mbere, kuko nutabikora nzaza aho uri, nkuri igitereko kitabaza cyawe ahacyo nutihana. Ariko rero ufite icyo ngushimira, nuko wanga imirimo y'Abanikorayiti, iyo nanjye nanga. Ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero. Unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Imana yacu ihabwa icyubahiro kandi ishimirwe ijambo ryayo. Reka mbere yuko twinjira mu busobanuro bw'ayo magambo tubanze dusenge. Aho uri hose wifatanye nanjye muri iri sengesho. Uwera Mana y'ukuri, Imana ishobora byose, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Turagushimira by'umwihariko uburyo uduhora hafi, uburyo uduha ibihe byiza nk'ibi ngibi byo kuganira ku ijambo ryawe, byo kumva uvuga uri mu ijuru binyuze mu ijambo ryawe Nyagasani. Uyu mwanya tugiye kureba imbuto z'igiti cy'ubugingo cyo muri paradizo zivugwa muri Bibiliya, icyo zisobanuye ndetse n'iyo paradizo ikisobanuye, ndetse tunamenye neza ko ibaho rwose. Muri aka kanya rero turakwinginze ngo uzubane natwe muri iki kiganiro cyacu, ari giye uri kuvuga n'umuntu wese unkurikiye muri aka kanya ureba ubu butumwa abashe gufashwa, abashe gusobanurirwa nawe, mu izina rya Yesu niko dusenze, amen. Igiti cy'ubugingo cyo muri paradizo y'Imana. Ahangaha turahabona urwandiko Yesu yandikiye itorero rye. Uru rwandiko Yesu yarwanditse arunyujije ku mugaragu we witwaga Yohana. Intumwa Yohana yari ku kirwa Patimosi. Iki gihe yari yafunze ngo ahorwa ijambo ry'Imana, aho yari yarafunzwe na leta y'Abaroma, yari iyobowe n'umwami w'abami witwaga Domisiyano amuziza guhamya kwa Yesu. Ahangaha rero icyo gihe ngo yamwandikiye ubutumwa agomba kugeza ku matorero 7 yari ari muri Aziya ntoya, cyangwa se mu gihugu cya Turukiya y'iki gihe. Mbivuze nyo itorero rya mbere yandikiye ryitwaga Efeso. Ubu butumwa yandikiraga ari amatorero mu by'ukuri, nubwo byagaragaraga ko havugwamo amazina yari amatorero azwi ari mu migi isanzwe izwi yo muri kiriya gihugu, mu by'ukuri bwabaga bugenewe n'andi matorero yose, ndetse bugenewe n'itorero rya Kristo ry'igihe cyose. Efeso, ku mujyi wa Efeso by'umwihariko mu mpera z'ikinyejana cya mbere, igihe Yohana yandikaga kiriya gitabo cy'ibyahishuwe, Efeso yari umujyi utuwe n'abaturage bakaba 250. Wari umujyi ukomeye cyane wo muri Aziya ntoya, wo muri kariya karere. Wari umujyi w'ihuriro ry'ubucuruzi, umujyi mpuzamahanga. Ikindi wari umujyi w'ubukerarugendo, kuko muri uriya mujyi ndetse n'ibyiyobokamana byasaga naho ariho bihuriye, hari centre y'ibintu byose, kuko niho hari urusengero rw'ikigirwamanakazi cyitwaga Diane ku Baroma, kikitwa Artemi cyangwa se Artemis ku Bagiriki. Iki kigirwamanakazi ngo cyari gifite ingoro nini cyane. Umuntu yakigereranya nanone n'ikindi kigirwamanakazi cyitwaga Ashitaroti cy'Abanyakanani mu gihe cya kera cya Bibiliya mu isezerano rya kera. Iyi manakazi rero yafatwaga ngo nka nyirakuru cyangwa se nyirakuruza w'Imana zose, cyangwa se w'ibigirwamana byose. Yari Imana mpuzamahanga.
iyi mana rero yitwa Diane yari ifite ngo ingoro nini cyane, urusengero rwayo ngo rwari rufite metero 125 z'uburebure, rukagira na metero 73 z'ubugari. Rwari ruhenze cyane ngo rwubakishije amabuye y'agaciro cyane, amabuye ya za marble azwi nka za marble. Hari amabuye y'umweru, amabuye y'ubururu, amabuye atukura, amabuye y'umuhondo n'andi mabara yose, ku buryo rwarabagiranaga, kubera ko ukuntu rwari rwiza cyane kandi ruhenze, rwafatwaga nka bimwe rwashyizwe mu bintu 7 by'agatangaza mu isi ya kera, cyangwa se 7 merveilles du monde, cyangwa se 7 wonders of the world tubivuze mu ndimi z'amahanga. Uru rusengero rero rwari muri ibyo bintu 7 by'agatangaza byariho mu isi ya kera, kimwe na za piramide zo muri Egypte cyangwa se zo mu Misiri, ndetse n'ubusitani buregetse cyangwa se bwo mu kirere bw'i Babylone, jardin suspendu de Babylon, hanging gardens of Babylon. Icyo gihe rero iyi ngoro ya Diane nayo yari muri ibyo bintu, hamwe n'ibindi ntavuze muri aka kanya. Harasurwaga cyane, hakomeye cyane. Ikindi niho hari ihuriro ry'ibyiyobokamana ndetse no mu Bukristo. Amateka agaragaza ko Ubukristo bwageze muri uriya mujyi wa Efeso bwa mbere ahagana mu mwaka wa 52 nyuma ya Kristo, buhagejejwe n'intumwa Paulo. Niwe hajyanye ubutumwa muri kariya gace. Ubwo yahageraga mu rugendo rwe rwa kabiri rw'ivuga butumwa, niho yahajyanye ubutumwa. Bibiri tubwira yuko Paulo yakoze ingendo zivuga butumwa zigera kuri 3, n'urugendo rwa 4 yakoze ajya gufungwa i Roma anicwa binarangira. Paulo rero amaze kuhahanga Ubukristo, itorero yarihaye inshuti ze zabaga muri uwo mujyi, umugabo n'umugore witwaga Aquila na Priscilla cyangwa se Prisca. Baramufasha cyane mu bivuga butumwa, ndetse bafatanije n'umuyuda wakomokaga Alexandria mu Misiri witwaga Apollo. Muri icyo gihe rero abo ngabo bafatanije na Paulo. Ahangaha Paulo yaranahatinze cyane, niho hantu mu ngendo ze zose zivuga butumwa yagiye akora, niho hantu yaba yaratinze cyane. Yaje kuhava rero Paulo ajya kubwiriza ubutumwa ahandi, akomeza mu zindi ngendo, amara umwaka umwe cyangwa se igihe kiri hagati y'umwaka umwe n'imyaka 2 atahagaruka. Bari abantu bari gukora ubutumwa hariya. Nyuma yaje kuhagaruka nanone nyuma y'umwaka umwe cyangwa se 2, ahamara imyaka 3. Ahangaha niho yagiye abaho akoshakisha imibereho, aboha amahema kugira ngo abashe gufasha ababwiriza butumwa, ndetse nabo babashe kubona amafaranga yo gukora umurimo w'ivuga butumwa. Muri uriya mujyi rero Paulo yahakoze umurimo ukomeye cyane. Bivugwa yuko ngo ubwo yafungwaga bwa mbere nanone i Roma, yarafunguwe bwa mbere i Roma ahagana mu mwaka wa 64, yaje kuzana umusore yari yarinjije mu ivuga butumwa, yari yarinjije mu itorero amubwirije ubutumwa, witwaga Timoteyo. Aza kuhamusiga kugira ngo ahasigare abwiriza ubutumwa, cyangwa se ari ushinzwe itorero ryaho muri 64 nkuko maze kubivuga. Timoteyo nawe tumubona muri Bibiliya mu Paulo yagiye yandikira inzandiko. Amateka agaragaza ko intumwa Yohana nawe yaje kuza muri uriya mujyi ubwo Yerusalemu yari irimo irwana, abayuda barimo barwana n'abaroma muri za 68 na za 70. Iki gihe rero Yohana nawe yaje kuba muri uriya mujyi ayobora itorero ryaho, amara igihe kinini ari umuyobozi waho. Ni naho yaje kuvanwa nanone afungwa kuri kiriya kirwa cya Patimosi, aho yaherewe buriya butumwa bugenewe iri torero rya Efeso, kimwe n'andi matorero yose yari ari muri Aziya ntoya, ndetse n'itorero rya Kristo ry'igihe cyose. Niho yandikiye igitabo cy'ibyahishuwe aho ngaho yafungiwe. Uru rwandiko rero ruravuga ngo, wandikire marayika w'itorero muri Efeso uti, ufashe inyenyeri 7 mu kuboko kw'iburyo akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu, aravuga aya magambo ati, wandikire marayika. Ahangaha Yesu yari arimo amubwira ibyo agomba gukora, ubutumwa agomba gutanga, kuko Yohana yari arimo yibaza uko itorero rigomba kubaho mu gihe yari afunze adahari, kandi ari we wari mukuru cyane cyane ko intumwa zose zari zaramaze kwicwa. Ari we wenyine wari usigaye akiri muzima, akiriho. Yibaza umuntu uzasigara abasha kuyobora itorero cyangwa se gukora umurimo. Yesu rero aramugendera, amuha ubutumwa agomba kugendera amatorero yo muri kariya karere agera kuri 7, nanone n'itorero
itorero rye ry'ibihe byose. Ati wandikire marayika w'itorero ryo mu Efeso. Uyu marayika uvugwa ahangaha ntabwo ari marayika wo mu ijuru, ahubwo ni abayobozi b'itorero. Ni umuyobozi w'itorero cyangwa se umukuru w'itorero cyangwa se ushinzwe itorero, niwe ugereranwa na marayika. Iyo bavuze ijambo marayika rishobora kuvuga marayika ni intumwa, nicyo bishaka kuvuga. Ashobora kuba intumwa yo mu ijuru, marayika wo mu ijuru, cyangwa se intumwa y'umuntu. Atufashe inyenyeri ndwi mu kuboko kw'iburyo akagendera hagati y'ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu. Aravuga aya magambo ati gufata inyenyeri mu kiganza cy'iburyo. Icyo bishatse kuvuga muri Bibiliya, iyo bavuze ikiganza cy'iburyo cyangwa se ukuboko kw'iburyo kw'Imana, baba bashatse kuvuga ubushobozi bwayo, imbaraga zayo. Kuva kera Bibiliya yerekana ko Imana yagiye ikora ibintu byose ikoresheje ukuboko kwayo. Yaremye isi ikoresheje ukuboko kwayo kw'iburyo cyangwa se ibiganza byayo. Yambukije Abisiraheli inyanja ikoresheje ukuboko kwayo, ibasha gukiza ikoresheje ukuboko kwayo kw'iburyo, ibasha no kurimbura kandi ikoresheje ukuboko kwayo kw'iburyo. Yesu rero mu kuvuga tufasha inyenyeri ndwi mu kiganza cye cy'iburyo cyangwa se mu kuboko kw'iburyo, ziriya nyenyeri ndwi zivugwa hariya ni abayobozi b'itorero cyangwa se abakuru b'amatorero cyangwa se abapasiteri bari amatorero. Muri Bibiliya abayobozi b'amatorero cyangwa se abapasiteri cyangwa se abayobora amatorero cyangwa se amadini bagiranwa n'inyenyeri. Iyo babaye abayobozi babibagiranwa n'inyenyeri zazimye. Ntabwo byoroshye. Ati ufashe inyenyeri ndwi, kuvuga ko afashe Yesu afashe inyenyeri ndwi mu kuboko kw'iburyo, bishatse kuvuga ko ari we ugomba gufata abayobozi b'itorero, ni ubaho ubushobozi. Abayobozi b'itorero bagomba kugendera kuri gahunda ye, akaba ari ubaho umurongo bagenderaho. Iyo rero batari muri uwo murongo rwose biba ari ikibazo gikomeye cyane. Atufashe inyenyeri ndwi kandi ugendera hagati y'ibitereko 7 by'amatabaza. Kugendera hagati y'ibitereko 7 by'amatabaza, icyo bishatse kuvuga ari amatabaza birerekana itorero rya Kristo ry'ibihe byose. Bishatse kuvuga ko Yesu rero ari kurikiranira hafi, nicyo bishatse kuvuga, byerekana umubano afitanye n'itorero. Yesu akurikiranira hafi itorero rye, nta kintu rishobora kuba ibibazo ibyo ari byo byose, haba mu bihe bibi cyane, itorero rigomba kubaho kubera ko Yesu ari hagati, agenda hagati y'ibitereko 7 by'amatabaza. Mu bibazo byose no muri ibi bihe bya COVID-19, itorero ryakomeje kubaho kandi rizakomeza kubaho iteka ryose. Itorero rya Kristo rizahoraho kubera ko Yesu arigendera hagati. Kubera ko arigendera hagati, yatanze hari gutse isezerano Yesu yatanze ubwo yabwiraga abigishwa be abaha inshingano yo kujya kubwiriza ubutumwa. Muri Matayo 28 umurongo wa 20 aravuga ati dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Aha rero Yesu yabaye nk'usohoza ariya magambo yigeze kuvuga, abyibutsa na Yohana ko ariko bimeze. Ati nzi imirimo yawe n'umuhati wawe no kwihangana kwawe, kandi nzi yuko ubasha kwihanganira abanyangeso mbi, nuko wagenzuye abiyita intumwa kandi atarizo, ukabona ko ari abanyabinyoma. Itorero rya Efeso rivugwa yuko ryari rifite umuhati ukomeye cyane, kubera yuko mu buhanuzi bwa Bibiliya itorero rya Efeso rigereranwa, rishushanya itorero rya Kristo ryo mu kinyejana cya mbere, itorero ryo ku gihe cy'intumwa, Eglise Apostolique, itorero ryo ku gihe cy'intumwa kuva mu mwaka 31 nyuma ya Kristo kugeza mu mwaka w'ijana, ku gihe cy'urupfu rw'intumwa Yohana wapfuye nyuma y'izindi ntumwa muri icyo kinyejana cya mbere. Ryari itorero rifite umuhati cyane mu ivugabutumwa, ku buryo mu gihe cy'imyaka mike cyane rwose intumwa zari zimaze kubwiriza ubutumwa mu isi izwi ya kiriya gihe. Bari barabwirije ubutumwa muri Aziya, bari barabwirije ubutumwa muri Afurika, bari barabwirije ubutumwa i Burayi, kuko aho niyo si yari izwi. Za Amerika ziriya na za Australia byari bitaravumburwa, byari bitarabaho. Niyo mpamvu Paulo avuga, ndetse Bibiliya ivuga yuko ubutumwa bwiza ngo bwageze ku bariho bose, bwageze mu isi yose. Ku gihe cyabo niko babibonaga. Ryari itorero ryo ku gihe cy'intumwa, ryari itorero rifite urukundo, barakundanaga hagati yabo ngo nta muntu wagiraga icyo abura. Ryari itorero rifashanya cyane. Nuko rero umuhati bagiraga mu kuvuga ubutumwa nibo Yesu yabashimiraga cyane, no kwihangana. Kubera iki bihanganaga? Kubera ko muri kiriya gihe hari akarengane cyane, baratotezwaga na leta y'Abaroma. Abaroma barabatotezaga kandi bakatotezwa nanone n'Abayuda bene wabo, batotezaga itorero, bararikurikirana, barivanye Yerusalemu babatoteza, babakurikirana n'i Burayi, bakomeza kubarenganya cyane. Ariko ngo iri torero ngo ntiryihanganiye abanyangeso mbi.
ntabwo ryabashaga kwihanganira abanyangeso mbi n'abiyita intumwa atari kandi atarizo, ribasha kubatahura. Itorero rya Kristo ryabashije gutahura inyigisho z'ibinyoma zariho muri kiriya gihe. Zimwe mu nyigisho z'ibinyoma zivugwa mu mateka zariho kiriya gihe, imwe yitwaga docetisme, indi kitwa gnosticisme. Izo nizo nyigisho zikomeye cyane zasengereje itorero muri kiriya gihe cya mbere. Hari abantu benshi babwirizaga ubutumwa, hari haradutse ababwiriza ubutumwa. Paulo yari yarababuriye cyane ababwira yuko namara kugenda ko nyuma ye hazaza amasega aryana, ko amasega aryana cyangwa se za nyiramuhari zizirara mu itorero ry'Imana. Yari yarabyandikiye Abefeso ababwira yuko bagomba kwitonda ko bazagendererwa n'abigisha b'ibinyoma. Ndetse na Yohana ubwe nawe yigeze kwandika mu rwandiko rwe rwa mbere avuga yuko Antikristo ngo azaza, ko abantu bakwiriye kugenzura imyuka yose bakoresheje ijambo ry'Imana. Itorero rero ryo muri Efeso byabashije kujonjora inyigisho z'ibinyoma zadukaga muri icyo gihe zizanywe n'abantu bita intumwa kandi atarizo, babasha kuzikumira mu itorero. Niyo munsi wa none ikibazo cyari kiriho muri Efeso kirahari. Hari abantu benshi, arababwiriza ubutumwa benshi bavuga ko bavugira Imana. Uyu munsi wa none tubona abantu bita intumwa, bita ba apotre, kandi mu by'ukuri atari bo, kandi atari intumwa z'Imana, bafite inyigisho zidahuje na Bibiliya. Ikindi kandi nanone no mu izina bagenda bita naryo ni izina rikwiriye guteza umuntu akwiriye gushidikanyaho cyangwa se kwibazaho. Kubera iki? Kubera ko ijambo izina apotre cyangwa se mu Kigiriki apostelos bishaka kuvuga umuntu woherejwe na Kristo ubwe bibonaniye imbona nkubone, akamutuma akamwohereza. Bibiliya rero tubwira yuko hariho ba apotre 12 gusa. Hari abantu benshi cyane babigishwa ba Kristo bagiye babaho kera mu mateka, ariko bose batigeze bihaririya bafata iriya title cyangwa se iriya zina rya apotre ngo baryitwe. Ntabwo nk'urugero rwa Luka ntabwo yigeze yitwa apotre. Mariko wanditse ivanjiri na Luka yanditse ivanjiri, ariko ntibigeze bafata ririya zina. Na Paulo kugira ngo aryitwe byashidikanijeho, intumwa zagiye zimushidikanyaho kuko atari muri 12 boherejwe na Yesu ubwe amaze kubatoranya. Paulo byabaye ngombwa ko yisobanura avuga ati nanjye Yesu yaje kunshaka mu nzira ijya Damasko, aranyihamagarira ubwe, arantoranya, aranyohereza. Umunsi wa none ariko dufite ba apotre benshi cyane. Ahari umuntu yakwibaza aho bakura iryo zina. Iyo turebye muri Bibiliya tubona yuko mu by'ukuri nta burenganzira Bibiliya yigeze itanga ko umuntu wese uvuga ubutumwa cyangwa se uyoboye itorero akwiriye kwitwa ririya zina rya apotre. N'umwihariko abantu 12 gusa, ahari na Paulo Yesu yohereje nyuma. Umunsi rero hari abantu bita intumwa kandi atarizo. Muri Efeso rero babashije kubatoranya abo bantu, babasha kwigiza ku ruhande inyigisho izo ntumwa z'ibinyoma zatangaga. Ati uzi kwihangana kandi warenganirijwe izina ryanjye ntiwacogora. Abakristo bitiriwe izina rya Kristo batangiye babita abakristo. Nta zina mu by'ukuri itorero rya mbere ryatangiye rifite cyangwa se idini rya Kristo. Ni gusa abantu nibo babarebye baravuga bati bari abantu n'abakristo, bihinduka abakristo n'abugingo n'ubu ngubu. Kubera iryo zina rero bari bafite, bagiye batotezwa kenshi cyane kubera izina bitirirwaga kubera uwo bayobotse. Ngo ariko rero mfite icyo nkugaya, ngo nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Iri torero rero Efeso muri uko gukora imirimo myiza babwiriza ubutumwa, niyo mirimo bashimirwa hariya. Yesu yaravuze ati nzi imirimo yawe. Kuba Yesu yaravuze ati nzi imirimo yawe ngarutse hariya, birerekana yuko Yesu azi ibikorwa byose itorero rye rikora. Yesu azi imirimo yose abantu be bakora. Yesu azi ibikorwa byawe byose, arabigenzura, yaba bigaragara ku maso ndetse n'ibiri imbere mu mutima. Ibyo abantu batabasha kubona byose Yesu arabizi, ndetse n'ibibazo byawe byose Yesu arabizi. Nta kintu na kimwe kibasha gusobwa izina ijisho rye Uwiteka ureba byose. Kiriya gihe rero Yesu nubwo rira torero rya Efeso ryari rifite imirimo myiza, ryakoraga ibikorwa byiza, rikabasha gukumira inyigisho z'ibinyoma kugira ngo zitinjira mu itorero, muri ibikorwa bakoraga ntabwo babikoraga mu rukundo. Bari bararetse rwa rukundo rwabarangaga, rwarindi rwo gufashanya, ntiyagira umuntu ugira ikintu cye, bagasangira byose bagafatanya. Bageze kiriya gihe rero batangiye guhana abigishaga inyigisho z'ibinyoma bakoresheje imbaraga ku ngufu. Itorero rya Kristo rigomba gukumira inyigisho z'ibinyoma. Yego itorero rya Kristo rigomba guhana abantu bakosheje cyangwa se bagize ibintu bidakwiriye bakora mu itorero, ariko bagomba kubikora mu rukundo.
ntabwo abantu bagomba kwibagirwa urukundo rwarangaga Kristo. Urukundo rwagiye ruzima gahoro gahoro. Kubera iki rwagiye ruzima? Kiriya gihe ubuhamya bwa Yesu bw'abantu babanye na Yesu bwari butangiye gukendera, bwari butangiye kuko bose bari bamaze gupfa. Kiriya gihe nanone abantu bari batangiye kugenda bagabanya umurego bari bafite wo gutegereza kugaruka kwa Kristo, kubera ko bizeraga ko umwami agiye kugaruka vuba. Kuko cyagihe ubwo yazamukaga asubira mu ijuru, abigishwa batangiye kujya babwirana ijambo rikomoka mu rurimi rw'urunyaramaya bavuga bati Maranatha, aho bahuriye hose bavuga bati umwami araje, bibwira ko aje. Ubwo byari bigeze mu mpera za kiriya kinyejana cya mbere, rero ubwo bushyuhe bwose bwo gutegereza umwami ugiye kuza bwari bumaze gukonja kugenda bukendera. Nuko abantu batangira kujya mu mbaraga z'umubiri. Noneho umuntu yazana inyigisho zidakwiriye cyangwa se afite ubujiji runaka mu itorero bakamwigizayo rwose. Ntibongere gukundana nk'abavandimwe ngo bafashanye abantu. Itorero rya Kristo rigomba kurangwa n'urukundo rwa kivandimwe. Urukundo ruvugwa hariya, urukundo rwa mbere ni urukundo rwo gukunda Imana n'umutima wose, kandi ni urukundo rwo gukunda abantu kivandimwe abo mu itorero, kandi ugakunda abantu bose utajonjoye. Ndahangaha vuga ku rukundo rwa kivandimwe. Ndibuka inkuru imwe nanone ngo umugabo umwe yaratwaye imodoka nziza ahantu mu mujyi, ngo arangije araparika ahantu ku muhanda. Amaze guparika ku muhanda, aho ngaho hari hahagaze akana k'agahungu, bishoboke ko ari akana ko ku muhanda kari aho ngaho kitegereza iyo modoka nziza cyane, karatangara karayireba, kakanuye amaso kayishimiye cyane kuyireba rwose. Nuko kabona uwo mugabo wari yivuyemo karamubwira kati mbega imodoka nziza, ati imodoka ni yawe? Undi ati ni yanjye. Se wayikuye hehe? Ni umuvandimwe wanjye wayimpaye. Nuko aratangara ati ndifuza. Nuko umugabo atekereza yuko akana kajya kumubwira ko kifuza kuzagira imodoka nk'iyo ngiyo. Nuko karangije karamubwira kati nifuza kuzaba umuvandimwe nk'uwo muvandimwe wawe wakuguriye iyo modoka. Nuko umugabo aratekereza ati kubera iki se? Ati mfite umuvandimwe wanjye uri mu rugo ufite ubumuga bw'ingingo, utabasha kugenda, waheze mu rugo. Umunsi umwe ngiye gukora cyane, umunsi umwe nzamugurira imodoka nk'iyo ngiyo, nk'iyo umuvandimwe wawe yakuguriye. Inshuti yanjye, ndagira ngo nkubwire yuko tugomba kugira urukundo rushyira bagenzi bacu imbere, abavandimwe bacu, haba mu by'umubiri no mu buryo bw'iby'umwuka, tukabashyira imbere, tukumva yuko tugomba guharanira ineza yabo. Iryo ni ryo torero rya mbere Kristo yasize, niryo torero ryo ku gihe cy'intumwa, ku gihe cya Efeso. Rero urwo rukundo rwari rumaze gukendera, kubera yuko hari habayeho ibibazo nk'uko nakubwiye. Abatangaga ubuhamya, abatanga ubuhamya babanye na Kristo bari bamaze gusa naho basinzira, baravuyemo batakiriho. Kandi nanone umwuka wo gutegereza hari hamaze kubaho impinduka. Kenshi habayeho impinduka mu buzima mu buryo runaka, n'urukundo rutangira gukendera. Ariko harimo abantu amateka agenda twereka, cyangwa se no muri ubu buzima bagiye banamba ku bandi, bakanamba ku rukundo bahoranye, nubwo ibintu byahinduka uko byamera kose. Ndibuka indi nkuru nanone mu gihugu kimwe, umusore n'umukobwa bari mu rukundo, bakundana bikomeye cyane. Ubwo bari bageze hahandi batangira gupanga gahunda z'ubukwe, gutegura za gahunda z'ubukwe, ngo umusore yagize gutya ahamagarirwa kwitabira igisirikare, kujya mu gisirikare, kujya mu ngabo z'igihugu. Nuko ajya mu ngabo z'igihugu, ubwo yajyaga aho ngaho aho bamwohereje mu butumwa bw'akazi, ngo yandikiraga umukunzi we inzandiko z'urukundo buri gihe bazohererezanya, n'umukobwa yandika zigenda amezi arahita andi arataha. Nuko igihe kimwe biza kugezaho inzandiko ngo zihagarara, inzandiko z'urukundo, za nzandiko z'urukundo, y'amagambo meza cyane, buri wese yabwiraga undi, arahagarara. Cyane cyane ku ruhande rw'umuhungu inzandiko ntizari zikiza. Umukobwa yaroherezaga agategereza igisubizo, agashira amezi menshi nta gisubizo abonye. Nuko igihe kimwe agiye kubona, umunsi umwe abona urwandiko ruraje rwanditse mu nyandiko itari nziza, inyandiko atamenyereye, inyandiko idasanzwe, ariko rwitwa ko rwoherejwe n'umukunzi we. Rumubwira ruti habaye nagiye ku rugamba, ngiye ku rugamba ngira ingorane, ngira ibibazo, ncika amaboko yombi. Uyu munsi ndakumenyesha ko nta maboko nkifite, ingingo z'amaboko ntazo ngifite. Ni nayo mpamvu ntongeye kukwandikira. Rero nitabaje inshuti zanjye kugira ngo zikwandikire. Ahari yatangiye yandika ati mukunzi wanjye, hashize igihe kinini tutavugana, ahari wibajije uko byagenze. Ndagira ngo nkubwire yuko ibintu bitangendekeye neza. Nagiye ku rugamba,
ngira ibyago nza gukomereka ncika amaboko yombi, ingingo z'amaboko zose ubu ntayo ngifite. Ntabwo rero nabashaga kwandika ndetse nari ngifite ibikomere bikiri bibisi, ariko nyuma naje kuzanzamuka ninginga rero inshuti zanjye, umwe mu nshuti zanjye akaba ari nayo wakwandikiye uru rwandiko nakoherereje. Ndakumenyesha rero yuko za gahunda rwose zacu zikwiriye guhagarara, y'amasezerano meza yo kuzabana twari twaragiranye, yandahiro nari narakugiriye ubu ndakubohoye rwose, wari warangiriye nyikubohoyeho. Ufite uburenganzira bwo kwishakira undi, kuko ntuzirushye untegereza, kuko nta kintu nakumarira muri ubu buzima. Sinzabasha kugukorera ngo utunge, nta kintu nzabasha gukora muri ubu buzima ngo mbashe kukubeshaho kandi mbesheho n'umuryango. Kubw'ibyo rwose urabohowe, wikomereze n'undi ngaho igendere, nuko nta kundi. Wari umukunzi wawe yivuga mu izina. Amaze kohereza urwo rwandiko ariko ngo nta gisubizo rwabonye. Nta gisubizo rwabonye kubera iki? Kubera yuko umukobwa ubwo yaramaze kurubona ako kanya yahise agira agahinda kenshi, agira amarira menshi, aravuga ati kumbe nuko byagenze. Arangije arahaguruka atega yihuse, ahari ngo ni gari ya moshi yafashe yihuse. Nuko arangije aragenda yihutira mu mujyi wa musore yari arimo, yihutira agana ku bitaro wa mukunzi we yari arwariyemo, abaririza igitanda cye aho cyari giherereye n'icyumba cye aho cyari giherereye. Ngo muri ako ubwo yari akihagera wahise agenda ahita apfukama hasi imbere y'igitanda cye. Arangije ngo ararira cyane, aranezerwa cyane, ararira cyane ndetse anyuma ariko anarira n'amarira avanze nanone n'ibyishimo. Arangije aramubwira ati sinshobora kuzagutererana na rimwe, sinshobora kugutererana kuko wagize ibyago rwose. Ndagira ngo reba ibi biganza byawe, ntufite amaboko ariko jyewe ndayafite. Reba ibiganza byawe bizadutunga twembi, tuzabaho mukunzi wanjye. Ndagira ngo nkubwire ko nta kintu gishobora guhagarika urukundo rwacu twahoranye. Tugomba gukomeza imishinga yacu y'urukundo, tukazabaho tunezerewe mu buzima bwacu bw'urukundo. Yari inkuru nziza cyane, ntabwo nyikomeza muri aka kanya. Efeso rero ngo yibagiwe urukundo rwa mbere kubera yuko hari habayeho ikibazo. Reka dusome twumve ibikurikira. Efeso yibagiwe urukundo rwa mbere kubera yuko ibintu byari byaramaze guhinduka. Uzi kwihangana kandi warenganijwe izina ryanjye ntiwacogora, ariko rero mfite icyo nkugaya, nuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Aho niho twari tugeze. Nuko ibuka aho wavuye ukagwa, wihane ukora imirimo myiza nk'iya mbere, kuko nutabikora nzazahuri nkuri igitereko kitabaza cyawe ahacyo nutihana. Efeso nubwo mu by'ukuri yari yagawe kubera yuko yasubiye inyuma mu by'urukundo, yari gifite amahirwe yo kuba yakwihana, ikongera igasubirana stati yo kwitwa itorero ry'Imana, ikongera gusubira kuri gahunda y'itorero Imana yishimira. Ndagira ngo nkira ahangaha nkubwire yuko Efeso, izina Efeso, ijambo Efeso ubwaryo risobanura uwifuzwa cyangwa se ikintu cyifuzwa. Itorero ryo ku gihe cy'intumwa ryari itorero ryifuzwa n'Imana, Imana yishimira, ryari itorero ryiza cyane. Ndetse n'umujyi wa Efeso wari umujyi uri ahantu heza, ahantu strategique, ku buryo wari umujyi wifuzwa n'amahanga kubera yuko hakorerwa ibikorwa byose mpuzamahanga. Nuko rero iriya torero nubwo ryari ryarasubiye inyuma, ryahawe amahirwe yo kongera kwihana. Ngarutse inyuma nanone ndagira ngo nkubwire yuko impamvu Efeso ari ryo ryandikiwe, itorero ryo muri Efeso ari ryo ryandikiwe bwa mbere, ni ukubera yuko muri kiriya kinyejana cya mbere niho hari hasigaye hari izingiro cyangwa se ihuriro ry'ubukristo, niho itorero rya gikristo nyuma yo kwirukanwa i Yerusalemu risa naho ryari ryarashinze ibirindiro cyangwa se icyicaro gikuru niho cyari giherereye. Ni nayo mpamvu Yesu mu kwandika rero yandikira amatorero ye yose ndetse n'itorero rye ry'igihe cyose yari hereye kuri rya torero rya Efeso. Ryari rifite rero amahirwe yo kuba ryakwihana. Akenshi mu buzima dushobora gusubira inyuma, dushobora kuva mu rukundo twahoze dufitiye Imana tukagenda dusubira inyuma kubera ibibazo n'ingorane z'ubu buzima. Akenshi rero Imana ntabwo ihita iduterana cyangwa se ngo ihita iduhanira ko, ntabwo Imana ihita itandukana natwe by'iteka ryose. Iduha amahirwe menshi cyane yo kwihana, n'uyu munsi wa none turayafite kugira ngo tube twagaruka mu nzira nziza. Ngo ariko rero ufite icyo ngushimira, nuko wanga imirimo y'Abanikorayiti iyo nanjye urunuka. Nubwo byari bimeze gutyo, Yesu afite icyo anenga itorero rye, yari afite nanone icyo arishimira kubera ko ngo ryangaga imirimo y'Abanikorayiti. Kandi imirimo y'Abanikorayiti cyangwa se ibikorwa by'Abanikorayiti ngo na Yesu yarabyangaga cyane. Kubera iki? Mbese Abanikorayiti ni bantu ki? Nkuko nabikubwiye mu kanya,
zimwe mu nyigisho z'ubuyobe zari zihari muri kiriya gihe mu mpera z'ikinyejana cya mbere harimo iyitwa gnosticism cyangwa se gnoze. Iyi ngiyi ni inyigisho yavugwaga yuko mu by'ukuri imirimo ya kamere cyangwa se imirimo y'umubiri ntawe ihuriye no kwera kwa roho cyangwa se gutungana kwa roho, ntacyo bikora ku bugingo, upfa gusa kuba warakijijwe, ntacyo bihindura ku gakiza kawe, ntaho bihurira rwose. Imirimo y'umubiri n'iy'umubiri nyine, ni ukuvuga ngo ushobora gusambana ntacyo bitwaye, ushobora kwiba, n'iby'umubiri nyine niko umubiri umeze, ni ibya kamere. Ibyo rero ntacyo ntaho bihuriye n'agakiza kawe. Upfa kuba uzi icyo Yesu yagukoreye ku musaraba, ukaba uzi ko wakijijwe, ukaba uzi ko uri umwana w'Imana, ibyo nta kindi ushobora kwikorera. Iyo wakijijwe nta bindi ushobora kwikorera, ibyo wishakiye, upfa kuzirikana ko Yesu gusa yagupfiriye. Iyi nyigisho yari ipfuye rero, bayitiraga ngo bayitaga ko ari inyigisho ngo y'Abanikorayiti hariya muri Efeso, ko yazanywe n'Abanikorayiti. Aba Banikorayiti ni itsinda ryavugaga ko rikomoka kuri Nikora cyangwa se Nikolao wo mu Antiyokiya. Uyu Nikolao cyangwa se Nikora wo mu Antiyokiya yari umwe mu badiyakoni ba mbere 7 batoranijwe n'intumwa kugira ngo bazunganire mu murimo wo gufasha no kubwiriza ubutumwa. Tumubona hamwe n'uwitwa Stefano cyangwa se Stefano mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu gice cya 6 umurongo wa 5. Uyu nguyu Nikora mu by'ukuri bari abantu baramubeshye, we ntabwo nta hantu bagaragaza ko yigeze yigisha ziriya nyigisho. Gusa ariko itsinda ryo ryavugaga ko ari we rizikomoraho. Izi nyigisho rero Yesu ntiyigeze azishimira, ndetse n'itorero rya Efeso ryarazirwanije cyane, ariko mu kubarwanya bagombaga kubakunda nk'abagenzi babo. Nubwo bigishaga inyigisho zipfuye, bagombaga kubakunda nk'abantu Yesu yameneye amaraso, nk'abantu Imana yaremye, baremwe ku ishusho y'Imana. Ntabwo bagombaga kubafata bunyamaswa. Uko niko bigomba kugenda no ku itorero ry'Imana ry'iki gihe. Rigomba gukumira inyigisho zipfuye, ndetse n'abazikumira n'abazikwiza bakabakumira rwose, ariko bagomba gukomeza kubafata nk'abantu, bakabagaruza ineza, bakabagaragariza umutima w'urukundo nk'abantu Yesu yapfiriye, nk'abantu ibiremwa muntu bagenzi babo. Izi nyigisho rero Yesu nawe yarazangaga. Icyo kintu Yesu yagishimiye itorero rye ryo mu Efeso, ngo ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero, unesha nzamuha kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri muri paradizo y'Imana. Umuntu ashobora kuba ufite amatwi ariko atumva. Inyigisho ya mbere umwana mutoya yumva afata mu buzima nukumva, no kubanza gutega amatwi kumva. Umuntu rero agomba kumva ntacyo byaba bimaze kumva umuntu ntabashe gushyira mu bikorwa ibyo yumvise. Ntacyo byaba bimaze umuntu yumvise ariko ntiyumvire. Nta kintu byaba bimaze kumva ijambo ry'Imana ukaritega amatwi ariko nturyumvire. Ntacyo byaba bimaze kujya gusenga igihe cyose, kumara imyaka myinshi cyane witwa umukristo ariko mu by'ukuri udakora ibikorwa nk'ibya Kristo. Ntacyo byaba bimaze kuba waramaze imyaka myinshi cyane ujya mu rusengero igihe cyose, ndetse usoma ijambo ry'Imana, usoma Bibiliya, ariko udakora ibyanditse muri Bibiliya. Ngo ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero, ngo unesha, umuntu wese wumva, umuntu wese wihana, umuntu wese ngo unesha. Anesha iki se? Unesha ku itorero rya Efeso icyo baneshaga niki? Nukunesha inyigisho z'abari abantu biyita intumwa, bari abantu bakwirizaga inyigisho z'Abanikorayiti, bari abantu bakwirizaga inyigisho z'ibinyoma. Unesha rero inyigisho zabo akazitsinda, bari abantu bashaka ko abantu barya ku giti cy'inyigisho, igiti cy'inyigisho zabo ubwabo cyangwa se cy'ubwenge bwabo, kimenyekanisha ubwenge bwabo ku giti cyabo, nkuko Adamu na Eva babigenje. Ngo bariye ku mbuto z'igiti kimenyekanisha ubwenge, igiti cy'ubwenge kimenyekanisha icyiza n'ikibi muri Edeni kera. Adamu mu by'ukuri, Eva yarashutswe, ariko Adamu ntabwo yashutswe. Adamu yakoze kiriya gikorwa ku bushake bwe, yananiwe kunesha. Yabikoze kugira ngo yifatanye n'umugore we Eva wari wamaze gushukwa, nawe yifatanya nawe, abikora azi icyo akora. Ni nayo mpamvu twese twitwa yuko twacumuye kubera Adamu, twacumuriye muri Adamu, kubera ko niwe wari ufite inshingano yo kurinda umugore we no kurinda isi yose, ikiremwa muntu cyose. Bari abantu rero bari abigisha b'ibinyoma bashakaga gukuruza itorero rya Kristo bakoresheje ziriya nyigisho zimenyekanisha z'ubwenge bwabo, zishaka ko binjira mu byaha. Ubwo ni nabwo bwenge Adamu na Eva bamenye. Ntabwo bamenye ubwenge bwiza, ntabwo Imana yashakaga ko batamenya ubwenge,
ahubwo yashakaga ko bamenya ubwenge bwiza rwose. Ariko Satani we anyuze mu nzoka yashatse ko bamenya ubwenge bubi, ubwenge Adamu na Eva bamenye kiragi bamaze kurya riratunda, nubwo kubasha gupanga mbere yuko bakora icyaha, kumenya uburyo umuntu abasha kubincakura, kumenya uburyo umuntu abasha gutegura agakora ibikorwa bibi kandi ntabashe gutahurwa. Ubwo nibwo bwenge bungutse. N'abariya rero bigisha bibinyoma nico bashakaga kuvana ituro rya Kristo mu murongo muzima Kristo yashakaga ko rigenderaho. Nico kibazo cyari gikomeye cyane. Ese kuki tugomba kunesha? Ese hari intambara, ni yihe ntambara mu by'ukuri ihari? N'uyu munsi wa none dusabwa kunesha. Ese turanesha kubera iki? Ese turi ku rugamba? Yego turi ku rugamba rwose. Turi mu ntambara ikomeye cyane. Intambara yatangiye kera cyane, itangirira mu ijuru. N'uyu munsi wa none iracyakomeje. Uyu munsi wa none buri wese ahamagarirwa kugira uruhare ayigiramo, agomba kugira uruhande ahagararamo. Uramutse uri mu nzira ugahura n'inzoka, ukabona inzoka yambukiranya umuhanda, ntabwo ushobora kuvuga ngo reka nyihorere, sinkwiriye kuyica rwose, sinshaka kwiteranya jewe, sinkwiriye kugira ibibazo nayo. Oya rwose nta hantu muriye nayo. Nubikora nuyihorera igatambuka ikigendera, nitana kurya ngo cyangwa se ngo igutera ubumara bwayo, izabutera undi muntu. Kubw'ibyo rero ugomba kugira uruhare mu kuvanaho icyo kibi. Umuntu wese agomba kugira uruhare mu kurwanya ikibi, agomba kurwana mu ntambara ikomeye yo kurwanya ikibi. Icyaha ntabwo duhamagarirwa kurwana intambara z'abandi, buri wese ahamagarirwa kurwana intambara ye, akarwana intambara yo ku giti cye, akarinda imyizerere ye, akarinda imibereho ye ikaba mizima. Ariko kandi nk'itoro tugomba kurwanira hamwe, nanone turwanira Imana yacu, turwanira Kristo, dufatanije na Kristo mugaba wacu wanesheje kandi ukomeza no kuneshereza no mu buzima bwacu bw'uyu munsi wa none ndetse n'ubuzima bw'iteka ryose. Ngunesha rero azahabwa ingorane ikomeye cyane. Umuntu unesha mu ntambara yo kurwana icyaha, uhagarara ashikamye mu rugamba rwo kurwanya icyaha, ngo azahabwa ingorane ikomeye. Iyo ngorane ikomeye rero ngo niyo kurya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo kiri hagati muri paradizo y'Imana. Ahangaha biributsa nanone ibyabaye kuri Adamu na Eva. Ntabwo babashije kurya ziriya mbuto z'igiti cy'ubugingo ngo bakomeze kubaho by'iteka ryose. Ijambo igiti muri Bibiliya rishiganisha ku buzima, rishaka kuganisha ku buzima, kubaho. Nicyo byari bishatse kuvuga. Ziriya mbuto z'igiti cy'ubugingo zagombaga kubatera kubaho by'iteka ryose, kugira ngo Adamu na Eva babashe kubaho, kugira ngo inyoko umuntu yose ibashe kubaho by'iteka ryose. Byasabaga ko ihora irya imbuto z'igiti cy'ubugingo. Ariko Imana ntiyemeye ko baziryaho, kubera ko bari bamaze kurya kuri za mbuto z'igiti cy'ubwenge kimenyekanisha icyiza n'ikibi. Mu yandi magambo bari baramaze gucumura, bari bamaze gukora icyaha. Imana rero yabonaga ko baramutse bariye kuri izo mbuto z'igiti cy'ubugingo bashobora kubaho by'iteka ryose, ntibigere bapfa kandi bakabaho bababara kubera ingaruka z'icyaha bakoze. Imana rero yashatse kuturinda ibyo bintu, iyo mibabaro idashira. Ishaka yuko imibabaro yacu igira iherezo ikarangira mu rukundo rwayo rwinshi cyane. Imana ntabwo yemeye yuko turya imbuto z'igiti cy'ubugingo twaramaze gucumura. Nuko yirukana Adamu na Eva muri Edeni, mu murimo wa Edeni. Marayika yarabirukanye, asigara akora uburinzi aho ngaho, afite inkota ityaye cyane, kugira ngo batazagarukamo bakarya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo, kuri cya giti cy'ubugingo bakabaho by'iteka ryose, kandi bacumura, kandi barwara, kandi bababara. Oya rwose. Nuko barasohoka bajya gutura hanze ya Edeni. Uyu murimo wa Edeni, amateka agaragaza yuko ku gihe cy'umukurambere Nowa, ubwo Imana yari igiye kurimbura iyi si ikoresheje umwuzure, Imana yimuye Edeni, irayizamura iyijyana ahandi hantu hatazwi. Uyu munsi wa none ntabwo ubasha kuyibona ku isi. Aho Edeni nta hantu ushobora kuyibona, nta shyamba rya Edeni ubasha kubona, nta murima cyangwa se imbuto zo muri Edeni ubasha kubona uyu munsi wa none ku isi, kuko Imana yarayimuye iyijyana ahantu runaka. Ahari ni mu ijuru cyangwa se ni kuri planete runaka. Ariko Bibiliya ivuga yuko ngo unesha azarya ku mbuto za cya giti cy'ubugingo. Imana yarazitubikiye. Yesu Kristo nagaruka ubwo tuzaba tugeze mu ijuru, tubwirwa yuko ngo Yesu azaduha karibu mu murimo wa Edeni, wa murima urimo cya giti Imana yafuhiraga cyane. Adamu niwe uzaba turangaje imbere, Adamu niwe uzaba uri imbere y'inyoko muntu twese, maze twinjire. Nuko ngo turye ku mbuto, asorome ku mbuto z'igiti cy'ubugingo, maze aduhe twese turye
tubeho by'iteka ryose. Ari abazaba bagiye mu ijuru bakiri bazima, ari nabo Kristo azasanga barapfuye maze akabazura, twese tuzarya izo mbuto z'igiti cy'ubugingo, ntituzongere kurwara by'iteka ryose, ntituzongere gupfa by'iteka ryose, twibereho by'iteka ryose. Nicyo bishatse kuvuga. Uwo munsi rero unesha azarya kuri ziriya mbuto z'igiti cy'ubugingo. Iri jambo rero igiti cy'ubugingo ngo cyo muri paradiso y'Imana, icyo bishatse kuvuga ni iki? Ni ukuvuga yuko kuva kera muri Edeni harimo igiti cy'ubugingo nk'uko nabivuze. Ubwo Imana yimuraga nanone Edeni ikajyana ahantu runaka, icyo giti cy'ubugingo kiracyahari, kiradutegereje muri paradiso ivugwa ahangaha. Ijambo paradiso ubundi ni ijambo ry'ikigiriki rivuga paradeisos. Iri jambo nanone rikomoka mu rurimi rw'igiperesi, no rurimi mu buperesi, ahangaha akaba ari mu gihugu cya Irani y'iki gihe. Ahangaha rero niho iryo jambo ryakomotse. Paradiso icyo bishatse kuvuga mu baperesi, icyo byavugaga ni parike. Ni ijambo rishaka kuvuga parike cyangwa se icyanya kirimo ibiti, hakabamo n'inyamaswa. Mu banya-Irani ya kera cyangwa se abaperisi ba kera bakundaga kuzitira ahantu ngaho za parike, harimo inyamaswa, harimo n'ibiti, ndetse bakubakamo n'iminara kugira ngo bajye bayihagararaho bahiga izo nyamaswa. Iri jambo rero niryo ryakoreshejwe muri Bibiliya kuvuga ngo ni paradiso y'Imana. Ni ukuvuga ngo itandukanye n'aya paradiso yo mu isi yo mu buperesi, ahubwo ni paradiso y'Imana, ni jaride y'Imana cyangwa se umurima w'Imana cyangwa se isambu y'Imana. Aho niho hari icyo giti gitandukanye n'ibindi biti byose byo ku isi. Aho niho tuzinjira tukarya kuri izo mbuto z'igiti cy'ubugingo, tukabaho by'iteka ryose. Ngo igihe kimwe umuntu yigeze kubaza umuntu umuhakanye yabajije undi muntu w'umukristo witwaga George, aramubaza ati George, mbwira, uramutse upfuye cyangwa se uzavuga iki nubona ku iherezo ry'ubuzima ukabona ikintu bitaga ijuru kitabaho koko? Rya juru mwategereje, mwirwa mubwiriza, mujya gusenga muvuga ngo tuzajya mu ijuru, ukabona ijuru ritabaho, uzabigenza uti? Nuko ngo George aramwenyura cyane, arangije aramubwira ati icyo nzavuga ni iki? Nzavuga ati nta kibazo, nubwo ryaba ridahari, uko nabayeho neza mu isi, nitwararika neza kubyo nabwiwe, kubyo nasabwe gukora, nta muntu twagiranye ibibazo. Nuko arangije arahindukira, nawe amuhindukirira cya kibazo, arangije aramubwira ati none se wowe mbwira Fred, uzabigenza uti? Uzavuga iki nusanga Gehenomu cyangwa se umuriro utazima ubaho koko? Uzabigenza uti? Kandi uko bigaragara ko ntiwigeze witegura paradiso, mu by'ukuri uwo muriro niwo usa naho witeguye. Bizagenda bite kuko nusanga uwo muriro uriho uzabyitwara mote? Nshuti yanjye ndagira ngo mubwire yuko ijuru ririho. Hari abantu bajya bavuga yuko ngo ijuru ritariho, ngo ijuru ni ikinyoma, ngo ni imigani y'abasaza. Ijuru rwose ririho, ni ahantu h'ukuri hahari. Nubwo abantu benshi batahaha agaciro, bahinyura ko ijuru ribaho, bakumva yuko ijuru ari imibereho myiza hano ku isi, ndetse ko imperuka y'umuntu ari igihe apfuye, bakumva ko ibyo biba birangiye, nta bindi byiringiro, nta kindi kizabaho nyuma. Mu ijuru rwose hariho. Reka nsoreze kuri iki gitekerezo nanone. Ni umugani utarabayeho ariko uvugwa wabayeho mu nyandiko za kera. Kera ngo habayeho igishuhe kimwe. Ndibwira yuko igishuhe waba ukizi, bikunze kuba no mu mazi kuko bibasha kugendera hejuru y'amazi. Ngo cyarimo gitembera cyangwa se kizenguruka hejuru y'amazi y'umugezi. Nuko aho ngaho ku nkengero ngo hakaba hari umusambi. Nuko ngo uwo musambi witegereza icyo gishuhe, ubona gisa mu by'ukuri kitafite gahunda, kitarizi ibyo kirimo. Umusambi wibaza ibyo kiriya gishuhe, icyo gishuhe cyarimo gitekereza. Nuko umusambi urakitegereza, urangije urakibaza uti ariko ubundi wowe ukomoka he? Wowe wavuye hehe? Nuko ngo igishuhe gisubiza umusambi kiti jye navuye mu ijuru, jye nakomotse mu ijuru. Nuko ngo umusambi urakibaza uti mu ijuru? Mu ijuru ni hehe? Nuko ngo igishuhe kirasubiza ngo mu ijuru se? Mu ijuru ntabwo uzi ahantu hitwa mu ijuru. Nuko umusambi aravuga ati mu ijuru jye ntabwo mpazi. Nuko igishuhe gitangira kuwusobanurira ibyo mu ijuru, kibwira uwo mujyi w'iteka ryose, umurwa wera wo mu ijuru ukuntu umeze, ukuntu hari imihanda y'izahabu, ukuntu mu ijuru hari inyanja y'ibirahure ibonerana nk'isarabwayi. Igishuhe gitangira kuvuga ukuntu mu ijuru, mbanza ari igishuhe cyo kumubwiriza ubutumwa, hari cyari cyarabaye ku rusengero ahantu babwiriza ubutumwa, nubwo ibishuhe bitumva, gitangira kuhasobanura neza ukuntu mu ijuru ngo inkuta zaho zubakishije n'amarembo yaho byubakishije
cyifashishije amabuye y'agaciro rwose, kivuga ukuntu hari umugezi, uruzi rw'ubugingo, ukuntu ku nkengero z'urwo ruzi hari igiti cy'ubugingo cyera imbuto z'uburyo 12, amoko y'imbuto 12 yose, ngo kandi ibibabi by'icyo giti bikazaba biri mu muti ukiza amahanga, bikaba ari ibyo gukiza amahanga. Igishuhe ngo kirasobanura cyane, nuko kiharangije kimaze kuvuga ibyo mu ijuru n'ubwiza bwaho, nuko ngo umusambi arakibaza ati none se mu ijuru habaho iminyorogoto n'utundi dusimba? Kuko umusambi muri uwo mwanya wari urimo witoragurira iminyorogoto n'utundi dusimba turi aho ngaho turi hasi, ushaka ibyo kurya, ushaka imibereho. nuko igishuhe kiravuga ngo iminyorogoto oya, birumvikana ko mu ijuru nta minyorogoto ihari. Niko igishuhe cyasubije. Nuko ubwo cyari kimaze igishuhe cyari kimaze gusubiza gutyo, nubwo cyari cyasobanuye mu ijuru cyane, cyahatatse cyane nk'icyahageze kivuga ubwiza bwaho, ntabwo ibyo byagize icyo bikora ku musambi. Nuko igishuhe ubwo cyari kimaze kuvuga ngo nta minyorogoto iba mu ijuru, nuko ngo umusambi uhita wikomereza gahunda zawo, uravuga uti jyana iryo joro ryawe sha rwose rijyane, genda ishakira, mpangayikishijwe n'iminyorogoto uyu munsi, nibwo buzima bwanjye. Nguko abantu bameze inshuti yanjye, abantu benshi mu by'ukuri bahangayikishijwe n'iminyorogoto y'ubu buzima, abantu benshi bahangayikishijwe no gushaka iby'ubu buzima, mu by'ukuri abantu benshi bahangayikishijwe n'iminyorogoto y'icyaha aho guhangayikishwa n'ibyo mu ijuru. Nguko uko isi imeze muri munsi wa none, abantu baremera bakabura imiryango yabo, abantu benshi, abagabo benshi baremera bagata imiryango yabo kugira ngo bashakishe iminyorogoto y'ubu buzima. Nguko uko abagore n'abagabo batandukana muri uyu munsi wa none kubera iby'ubu buzima, ibya hano ku isi, aho kugira ngo barangamire iby'ijuru. Abana benshi bagata imiryango yabo bakajya komongana hirya no hino, bakajya mu ngeso mbi kubera gushaka iby'ubu buzima, kubera gushakisha iminyorogoto nk'imisambi, maze bakazabura ijuru. Mbese bizagenda bite ubwo uzasanga ijuru rihari? Nubwo ijuru rihari nkuko twabibonye mu kanya muri cya gitekerezo, n'umuriro urahari. Gusa icyo nkwifuriza muri aka kanya ni ukwibagirwa iby'iyi si, no gukura ibitekerezo ku bya hano ku isi, ukabivana ku by'ubu buzima, ukabyerekeza mu ijuru, ukabyerekeza ku mbuto z'igiti cy'ubugingo, izo tuzarya tukabaho byiteka ryose tunezerewe. Mana yanjye gufashe kandi kubashishe guharanira kuzabaho heza, mu izina rya Yesu, amen. Twasezeraniwe n'Imana, tugitegereze twizera ko Data akitubohereza aheza mw'ijuru, tuzahurirayo bagenzi, aheza mw'ijuru, tuzahurirayo bagenzi. Tuzaririmbira mw'ijuru indirimbo z'abanyahirwe, ntituzongera kubabara, tuzaba dushize agahinda, aheza
yatugiriye no ku buntu bw'urukundo n'umugisha yatugiriye aheza tuzahurirayo bagenzi aheza tuzahurirayo bagenzi aheza tuzahurirayo bagenzi aheza tuzahurirayo bagenzi tuzahurirayo bagenzi tuzahurirayo bagenzi. urubanza ruri hafi n'igihe gito umwana w'umuntu wese akajya mu rubanza mbese muvandimwe wite guhita urwo rubanza mbese muvandimwe wite guhita urwo rubanza mbese tuzamera dute kuri uwo munsi ukomeye mbese uzashikama cyangwa se uzahunga shikama ku byo wamenye utazazima mbese tuzamera dute kuri uwo munsi ukomeye mbese uzashikama cyangwa se uzahunga shikama ku byo wamenye utazazima bamwe bazagira ubwoba muri iyo misi abandi bihakana imana kubw'ibyo babona mbese aho ntuzateshuka kuri wamenye mbese aho ntuzateshuka kuri wamenye mbese tuzamera dute kuri uwo munsi ukomeye mbese uzashikama cyangwa se uzahunga shikama ku byo wamenye utazazima mbese tuzamera dute kuri uwo munsi ukomeye mbese uzashikama cyangwa se uzahunga shikama ku byo wamenye utazazima mbese uzashikama cyangwa se uzahunga shikama nshuti utazazigwa urwo rubanza rwose rurangiye maze abana b'Imana tuzamuwe mbese muri uwo mubare uzabunamo wifurije kuzabamo nakuzicuza tuzazamuka ikirere dusangane
tuzaba dufite nta mubabaro habe n'amarira tuzaririmba zitigeze kuririmba mbega ibyishimo tuzahagirira tubifurije kuzagera mu ijuru tuzazamuka ikirere dusanganire umukiza mbega ibyishimo tuzaba dufite nta mubabaro habe n'amarira tuzaririmba zitigeze kuririmba mbega ibyishimo tuzahagirira tubifurije kuzagera mu ijuru tuzazamuka dusanganire umukiza mbega ibyishimo tuzaba dufite nta mubabaro habe n'amarira tuzaririmba zitigeze kuririmba mbega ibyishimo tuzagirira tubifurije kuzagera mu ijuru tuzazamuka dusanganire umukiza mbega ibyishimo tuzaba dufite